muraho neza bakunzi badukurikiye kuri Bazatuba TV. Natwe turabakunda cyane. Amahoro y'Imana abane namwe nk'uko mudahwema kutugaragariza ko mudukunda. Ubushize rero hari abari batwandikiye batubwira yuko hari umuti bakeneye, umuti twabashakira tukabakorera ubushakashatsi tukabubagezaho. Umuti twabonye rero ahundi ni umuti mwiza cyane, aho muri iyi minsi abantu benshi cyane bari kuwukoresha bakabona ibisubizo nta kabuza. Ni ukuvuga ngo ni umuti w'urukundo. Umuti w'urukundo rero rimwe na rimwe ugasanga umuntu aba afite icyangiro, ahantu hose utambutse wajya gusaba serivisi ntuyibone, wajya gusaba akazi bakaguha akarera kandi akazi ari akawe, wajya gutereta ugasanga sheri wawe arakwanze akakwanga kandi rwose nta kintu aguhoye, cyangwa se rimwe na rimwe mwa muri kumwe ajya kugera ku ngingo maze ukabona abishaka bivuyemo. Erega ibyo bintu byose biba bifite impamvu. Iyi si turimo ni isi y'imyuka mibi, ni isi bamwe abantu b'abagome, hahandi umuntu akureba akumva arakwanze ntacyo mupfa, atambuka umuntu akakureba akavuga ati iyo afite amahirwe kundusha, akumva yagusubiza inyuma akumva utatera imbere. Ibyo rega hari impamvu yabyo. Niyo mpamvu natwe tuba tugomba kumenya ubwenge. Ibi ni ibimera Imana iba yarashyizeho ukabishyiraho kugira ngo buri kimera kigire umumaro maze kijye gikora mu mwanya wacyo. Bitabatindiye rero, uyu muti ni umuti uboneka ahantu hose, ni umuti ushobora kugenda ugakoresha kubonye, ni umuti ushobora kugenda ugatunganya mu buryo bworoshye. Ni ukuri ni mwiza kandi urakora mu gihe gito ugatanga ibisubizo. Uragenda wabona iki giti aho giteye ugafata ibibabi byacyo, warangiza ukagenda ukabisekura, maze kubisekura havamo agafu. Dore ko kugisekura no kucyanika bidashobora gutinda, byatwara nk'umunsi umwe wacyanitse ahantu hari akazuba. Warangiza ukayungurura rero ka gafu ukagenda ukakavanga n'amavuta, ukakavanga n'amavuta ugenda ugafata ho dukeya mu ntoki ugakaraga neza mu kiganza, warangiza ukisiga mu maso. Maze kwisiga mu maso rero genda uvuga amagambo yose ushaka, ibyo ushaka ko bikubaho, ati uyu mukunde, umuntu wese urambona nkunde, ni umukunde kuraho icyangiro, ni umukunde uzana amahirwe, ukavuga byinshi cyane nyine ushaka ko nawe bigira ute bikubaho. Warangiza ukagenda. Iyo rero wateguye by'umwihariko guhura n'umukunzi wawe, agenda ukamusuhuza, mara kumusuhuza ukimuha ibiganza byawe, yumva muri we hari impinduka kandi nawe uhita ubibona. Umuti rero wawisize ahantu hose ugiye, abantu bose baragukunda, abantu bose bakakwiyumvamo, abantu bose bakabona noneho sinzi ukuntu usa, abantu bose bakabona nyine wagize isura bashaka, kubera yuko waguhindanyije. Rega hari ukuntu aba yarabigenje, noneho umuntu yakubona akakubona mu isura itari yo, akakubona mu isura y'ubunyamaswa, akakumvana umwuka unuka, akumva mbega ntagushaka kandi rwose ntacyo uteye. Dore ko abantu b'ubu rero usanga bagenda birata, agenda ari umusore yakubita poketi yambaye ipantaro ye nziza akumva aribwo yagaragaye neza, yaba ari umukobwa yaba yambaye neza akumva ko aribwo ari bukundwe cyane. Ibyo ngibyo ntabwo bigikora. Uwakugereye akagukubita icyangiro, uwakugereye akagutega, uwakugereye akagutongeraho amagambo mabi, ibyo ngibyo abantu ntibaba bakibireba, maze iyo bakurebye babona uri nk'imbwa, bakureba bakabona uri nk'ikinyamaswa, kandi uzi ko wambaye neza, kandi uzi ko usa neza, kandi uzi ko uteye neza, kandi uzi ko uri inzobe.
kandi uzi kuri igikara cyiza. Weho genda rero ibi bintu, jya wibonaho kudakundwa, jya wibonaho kukeneye umukunzi, jya wibonaho kukeneye ko hari ibisobanuka mu buzima bwawe. Koresha iki giti, koresha uyu mukunde, urakundwa birakurenga, uzatubwira. Ngaho rero gira amahirwe masa, kandi nimunakundwa uzajye mutwibuka. Ni ukuri, kanda kuri subscribe, kandi ku nzogera, twoherereze komanteri, tugezeho ibitekerezo, natwe ntituzahwema kubagezaho ibintu bishyashya. Murakoze cyane, Imana ikomeze kubarinda no kubitaho, urware mwivure ukira. Murakoze.